Bakuru bamukoreshaga ibiganiro subazi se babiri bamukoreshaga ibiganiro bikaba byarahagaze kubera impamvu kubera impamvu ya ngenda shaka cano yange waba wibuka mama wa Vestira na Dorcas ako se waje kumena umukero ubundi ko ariho hahandi ari nge ndi bumene waba wibuka ndashaka cano yange bayi mama Vestina na Dorcas bura nawe isomo ntiyaje kuribona ndabyibuka cyane ngo ninge nta kintu nshaka ngo usibye cano yange nundi nawe rero na mama pastor byaje kuba gutyo ti ndashaka cano yange cano rero iza kuba cano mama pastor aza kumenya kamaro ka cano kugeza ubwo aba bantu bamukoreshaga ibiganiro abantu mwatinye kubivuga sibyo aha ngaha ndaza mvuke twahe tukiri ku kintu baba nyamakuru muzi ariko ntavuze icyo bapfuye na mama pastor mwese mwatinye kuvuga bigatuma batandukana uyu munsi batakimukoresha kuri iyo mpamvu kugeza ubwo bakoze n'izindi fondasiyo bakazita ariko nibazita inzahuke ariko izo fondasiyo zikitwa zigakora nk'inzahuke inzahuke za mbere zikagira gute zigateshwa gaciro buzavuyemo zo zaragiye zabyinye zigenda zabyinye zivamo haje mindi fondasiyo haje ni fondasiyo noneho ukuntu ro byagenze kugira ngo mama pastor atandukane nabari abantu ndetse kugeza ubu babe bari kurebana ayingwe ibyo ni ibintu icyo nkundira bari abagabo na abantu bakora ibintu byabo bucece kuburyo naba bagiranye beef n'umuntu kandi bakanamureka utazapfa kubyumva mu itangaza makuru ryari ryose usibye nkanje ugerageza kwibariza makuru ya nyayo nkagerayo kandi nge si nkabibika uba wacu kumbe niyo mpamvu chaka ngoze kumenera umuceri uyu munsi abanyamakuru babiri rero ntavuze amazina umwe wakunda kumukoresha yarambwira ati rero reka dukore ikiganiro bitewe n'ikiganiro rero nakoze bwa mbere murabyibuka ndavuga ngo bare abantu niba bakuna mu pastor birabiganiro birwa mukoresha dore cano y'inzahuke TV te pastor tuje naruhukira mu mahoro iri cano yasize akoze abo ati ko harimo muri bamwe babitse password y'iri ya cano gute batashobora kugira gute batashobora gufata ibiganiro nibura ngo niba bashaka bakoreshe kamera ebyiri guko gukoresha kamera imwe ibiganiro kabishyira ahantu habiri hari ikosa YouTube ibihanira ngira ngo abantu musanye mukoresha YouTube murabizi na mari used hanyuma umugabo umwe aramubwira ati rero reka dukorane ikiganiro tuvuge kuri bira bintu cacana arimo avuga muri iyi minsi Undati njyewe namaze kumenya ubwenge namaze kumenya agaciro ka cano niba ikiganiro turakorana utaragishyira ku nzahuke TV ngo ugishyire no kuri cano yawe ntabwo bikunda ati ntacyo tuvugana undaramubwira ati ariko rero nabafashije byinshi n'umugabo wawe kuyango mumenyekane byose hari uruhari itafari ryanjye ririho uri kubyumva cyo umuntu ko numva ntangiye kumukeka oya ntugakeke gukeka n'icya ntacyo reka nizere ko ubumenye mukeza niba ngo mwanda muvuga nibitaba ngo kaye ntabwo muvuga arangije arambwira ati rero tireka nkubwire rero hari ibintu byinshi tujya dupanga tugahuza ariko ibi ngibi byo ndabona utangiye gusa n'uwiyumva utangiye gusa n'uwiyemera nta bibintu byawe biganiro nakorana nawe sibyo binunze nanubwo ari byo byanzamuye nshobora kukureka nkanakorana n'abandi nawe undi nawe aramubwira ati nacyo nanjye nzagura kamera nzareba abantu nibwo yabazaga yagishaga inama murumuna we nako musaza we witwa Jacques ni nawe umutwara mu modoka musaza mama pastor wa Jacques amuyisha inama ati none dukora iki kuri abari kudukoramo ibiganiro bakaducuruza twebwe tubigenze gute ndambwira ati ariko rero sister urabona ibiganiro bagiye bakora kenshi ibyo byavuyemo inkunga ni nabyo tukesha aya mazu dufite nabyo dutesha aya mamodoka dufite ati hoya ataho bimaze kurengera arangije abantu benshi ndetse bamwe muri bari abana b'inzahuke izo za mbere zitari izi zavuba nyine ziri kuyoborwa n'uwavuze ati izo nzahuke zawe n'ubundi zo zari zintunze twashinga n'izindi kandi nazo zikitwa inzahuke oya bashobora kutazita inzahuke bakazita fondasiyo runaka cyangwa se oruganizasiyo runaka rekumva stiri n'ubundi ariko ziba zomotse ku nzahuke oya
Nago zamotseho impamvu yitomotseho nuko ntawe bakuye ntarabana ngo bamunzane Kigali. Ntawe bakuye ntarabana ngo bamunzane Kibagabaga. Urekubyumva? Nanone. Ubwo nimvuga Kibagabaga abazi ubwenge hari icyo bari bwumve. Hari icyo babyumvise rega. Abantu bazi ubwenge hari icyo bari bwumve. Bari bwumve ngo ese kubera icyo avuze Kibagabaga na ntarabana. Hakongera hakazamo inzahuke cyangwa organization gizo foundation izo foundation ziri no no hari umuntu numvise se ko nago sinjya mfa gusubiza ibintu by'ibicucu by'ibigoryigoryi cyumva ngo ntumbwire ko nawe ari umu YouTuber iki YouTuber kigicucu kivango nakigiriye ishyari ngi ubu nagiriye ishyari umutimbwe nge reka umubwire niyo wabo umeze gute sinshobora kugirisha ko ngiye ntashyari ngira ishyari se ndakugirisha ise ngo umugisha wawe nkutware uzi ikibazo gyarese umuntu reba umuntu arakora ibintu by'ibifuti yakora ibintu by'ibifuti umuntu yamuhamagara ati ibyo bintu wakoze wansebeje ntago ari byo urukubyumva uruntu rugahita rugenda rukajya kuri kamera rukavuga ngo burango ni runaka wantangiye ngo ni runaka wantangiye ngo nimero CACANA TV Nibyo koko wabo warabaswe no kwikinisha habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame cyangwa se abayibuze burundu igisubizo cyabonetse muganga gakondo agukoraho rikaga dukemura ibibazo birimo ibyo kugira ingano y'igitsina utishimiye yaba ku bagore cyangwa se abagabo dutanga ubukire ku babyifuza twirukana karande z'ubwoko bwose akarusho aho waba uri hose mu bice by'isi tugukoraho rikaka kandi tukakugezaho imiti yacu ku bindi bisobanuro ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ikurikira 0782 93 92 92 erega amagara seseka ntayorwa kurikirana ubuzima bwawe hakiri kare uzarushaho kuramba imyaka myinshi Yes turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwebwe mukomeza gukurikira CACANA TV mu buzima bwacu bwa buri munsi iyo nje hano abantu bahita bambonamo ngo amatiko araje ngo ngurwangano ngo yanga ngo kwa pasiteri ari nantu bajya babinyandikira ngo ndakingo cyacacana ndacyanga ngo kubera ngo yuko ngo kibasira ngo umuryango wa pasiteri ngo wa mama pasiteri ariko mwa bantu mwereka wenda mbanze mbabaze mbanze munyisubirize ubundi uwo mama pasiteri ndamwanga mfiki nawe ndamwanga mujuru urubibi nawe ndamwanga njiwe ndamwanga naryaga iwaranyirukana ibyo bintu ese ubundi mushimishwa niki mu minsi mike ngo bampaye ruswa ngo mama pasiteri yampaye ruswa ngo niyo mpamvu ngo muvugira indi minsi naza n'ukundi kuri ngo ndamwanga ubundi nk'abantu wenda badukurikira nabwo ari bose ariko wenda bamwe na bamwe bajye no mu bintu wenda banatekereza bajye bakoresha ubwonko cyane kuruta gukoresha igikanka kubyumva nko umuntu iyo nzanye ukuri kumwe ngo bamuhaye ruswa ya naza n'ukundi kuri ngo se bapfiki none se nge ndi 2020 narya ruswa ku muryango umwe n'undi nkaryaho undi nge kandi ikintu cya ruswa nta nubwo nge nkize numva babivuga ibintu by'amaruswa sinzi byari byo singana bimenye kubera ko ruswa ni ikintu kimwe mu bintu bimunga igihugu sibyo nta n'umuntu ukora akazi neza urya ruswa ngo none ngo ako kazi kazakomeze kabe keza abagushinja ko ukunda kumwibasira se bo hari icyo mupfa abo ngabo baba bafite imyemerere yabo bafite n'imyumvire yabo ntashaka no kwinjiramo kuko sinakwinjira ku myumvire y'umuntu nta nubwo mfite ubushobozi bwo kugira gute usibye n'iyo nafite ubushobozi ubushake nabubura kuko kugira ngo ninjire mu mbitekerereze y'umuntu uba agomba gufata ibintu uko ashaka niyo ari uburenganzira bwe ariko ngiyewe nabwo nyirenge niba mbereyeho kuvuga ngiye ikintu nzabona nzakivuga cyane ko ari nabyo bigutunze cyane abantu benshi rero tunanyaruka abantu benshi batinye kuvuga ku kintu mama pasiteri yapfuye na ba banyamakuru bamukoreshaga ntari buvuge izina sibyo
abanyamakuru bamukoreshaga ibiganiro subazi se babiri bamukoreshaga ibiganiro bikaba byarahagaze kubera impamvu kubera impamvu ya ngenda shaka cano yange waba wibuka mama wa Vestira na Dorcas ako se waje kumena umukero ubundi ko ariho hahandi ari je ndi bubumene waba wibuka ndashaka cano yange bayi mama Vestina na Dorcas burana bisomo ntiyaje kuribona ndabyibuka cyane ngo nje nta kintu nshaka ngo usibye cano yange nundi nawe rero na mama pastor byaje kuba gutyo ti ndashaka cano yange cano rero iza kuba cano mama pastor aza kumenya kamaro ka cano kugeza ubwo abantu bamukoreshaga ibiganiro abantu mwatinye kubivuga ariko ngereka mbivuge sibyo na muntu nge ndi butinye ngereka mbivuge kuko ni ibihari kandi binigaragaza usibye ko atabura nyine abantu babivitiye imitekerereze yabo baheta bavuga ngo ngwe ngo byose ngo babitubwiraga bitumarira iki niba ntacyo birakumara ntubirebe hago nari nkindaguha ndabishyiraho abishaka kubiraba birebe abatabishaka cyane ko nawe nubwo wakwinginga ngo abantu murebe ibintu ise umuntu ko ari ibintu ashaka yofiti ya inyungu wajya kwigura ibintu wundi bitagufitiye inyungu ugera gute hari mbonereho mbere naha mbonereho kwiyama bamwe mu bantu biyemera bakaza biyemera ngo cacana ngo genda ngo dusurire runaka ngo mubaze ikintu akeneye ngo hanyuma ngo umuhire ngo nzamutere inkunga rukumva umuntu agutumye ibyo bintu uragiye uganirije umuntu iwe aba yarakubwiye ngo ubimubwire ko ari iyo gahunda igamijwe kuko wagwabwira umuntu ngo muganire nta n'intego ihari mu gihe uganiraho ugasanga umuntu uramukoreza ikiganiro umubwiye ibyo bagutumye byarangiza wa muntu wagutumye ngo ugende ngo ubaze akagenda wagahita yicecekera none umuntu wakoreje ikiganiro umwumbwira ngo ibintu abantu bagutumye wagasigara kwishyuza ngo ariko inkunga zanjye zaheze ati ya mafaranga arihe ngo inkunga ngo ubungubu baraziguhaye urazirya mu by'ukuri mu byandike muri comment niba namwe mwaba diaspora mwe niba hari umuntu wamaye amafaranga nshyira umuntu utishoboye nkayarya mukambwira ati kutagejeje ibyo bintu ni musanga bihari umuntu wanumye kuri viva namugezeho ibyo byo rwose narona mwaye barivuganira nge ntabwo ari uko nteye sinarya sinarya ibyo bahaye umuntu byo kumufasha kuko icyo gihe isubwo uba ukozeje iki ku mana harya cacho none baba bahari abantu bagutumye ubwo babivuga bakanabishyira hanze ubwo barabishyira muri comment buriya nge impamvu ngiye nkunda nuko ibintu bijya hanze nubwo abantu bahita bumva ngo ubwo ni ubushajwa ngo umuntu w'umugabo ushajwa ariko buryo ukuyo kugiye hanze hari abantu birinda bakavuga ati nange ubutaha nazakora ikosa bakanshyira hanze sibyo ahangaha ndaza mvuke twahe tukiri ku kintu b'abanyamakuru muzi ariko ntavuze icyo bapfuye na mama pastor mwese mwatinye kuvuga bigatuma batandukana uyu munsi batakimukoresha kuri iyo mpamvu kugeza ubwo bakoze n'izindi fondasiyo bakazita ariko nibazita inzahuke ariko izo fondasiyo zikitwa zigakora nk'inzahuke inzahuke za mbere zikagira gute zigateshwa agaciro bo zavuyemo zo zaragiye zabyinye zigenda zabyinye zivamo haje indi fondasiyo haje indi fondasiyo noneho ukuntu ro byagenze kugira ngo mama wa pastor atandukane n'abari abantu ndetse kugeza ubu babe bari kurebana ayingwe ibyo ni ibintu icyo nkundira bari abagabo ni abantu bakora ibintu byabo bucece ku buryo naba bagiranye bifu n'umuntu kandi bakanamureka utazapfa kubyumva mu itangazamakuru iryo ari ryose usibye nkanjye ugerageza kwibariza amakuru ya nyayo nkagerayo kandi ngiye si nkabibika uba wacu kumbe niyo mpamvu nshaka ngo uze kumenera umuceri uyu munsi abo banyamakuru babiri rero ntavuze amazina umwe wakundaga kumukoresha yarambwira ati rero reka dukore ikiganiro bitewe n'ikiganiro none nakoze bwa mbere murabyibuka ndavuga ngo bari abantu niba bakunda mu pastor biriya biganiro biri guhamukoresha dore cano y'inzahuke TV te pastor Théogène aruhukira mu mahoro iriya cano yasize akoze abo ati ko harimo muri bamwe babitse amapasiwadi y'iriya cano gute batashobora kugira gute
gute batashobora gufata ibiganiro nibura ngo niba bashaka bakoreshe kamera ebyiri kuko gukoresha kamera imwe ibiganiro kabishyira ahantu habiri hari ikosa YouTube ibihanira ngira ngo abantu musanzwe mukoresha YouTube murabizi na Mario ZD hanyuma umugabo umwe aramubwira ati rero reka dukorane ikiganiro tuvuge kuri bira bintu cacana arimo avuga muri iyi minsi undati njyewe namaze kumenya ubwenge namaze kumenya agaciro ka cano niba ikiganiro turakorana utaragishyira ku nzahuke TV ngo ugishyire no kuri cano yawe ntabwo bikunda ati ntacyo tuvugana undaramubwira ati ariko rero nabafashije byinshi n'umugabo wawe kuyango mumenyekane byose hari uruhari itafari ryanjye ririho uri kubyumva cyacu umuntu ko numva ntangiye kumukeka oya ntugakeke gukeka n'icyaha ntacyo reka nizeye kuri bumwe tegereza niba nk'umwe ndamuvuga n'ibitabanga kaye ntabwo muvuga arangije aramubwira ati rero tireka nkubwire rero hari ibintu byinshi tujya dupanga tugahuza ariko ibi ngibi byo ndabona utangiye gusa n'uwiyumva utangiye gusa n'uwiyemera nta bintu byawe biganiro nakorana nawe sibyo binunze nta nubwo aribyo byanzamuye nshobora kukureka nkanakorana n'abandi undi nawe aramubwira ati nacyo nanjye nzagura kamera nzareba abantu nibwo yabazaga yagishaga inama murumuna we nako musaza we witwa Jacques ni nawe umutwara mu modoka musaza wa mama pasiteri wa Jacques amuyisha inama ati none dukora iki kuri aba ari kudukoramo ibiganiro bakaducuruza twebwe tubigenze gute ndamubwira ati ariko rero sister urabona ibiganiro bagiye bakora kenshi ibyo byavuyemo inkunga ni nabyo tukesha aya mazu dufite nabyo dutesha aya mamodoka dufite ati hoya ataho bimaze kurengera arangije aravuga ati dacyo we kubera kuri kubishaka reka tugure kamera tuzaraba kameramani babizi banabishutinga natwe twikorere ibyacu aho kugira ngo kubera ko mbere bari bumvikanye ko bazajya bagaburira abana urikumva bagafata abana bakabagaburira bakajyana nyabugogo bakabaterateranya bakabagaburira bashaka bakagura ibirayi n'imiceri n'iki bakabitekera hafi aho ngaho muri resitora yo hafi aho bagahita noneho bagaragaza kuri kamera bari kubahereza iki ibiryo kugira ngo babifotore baba diaspora bakomeze batange amafaranga baravuga ati ariko amafaranga azajya atangwa tuzajya tugabanamo kabiri none si icyo nibaza uwo mugore rero amaze kubona amafaranga ari kugeza ari menshi aravuga ati ariko kubera icyo amafaranga atabayanye nk'abankomeza kuyagabana n'umuntu kandi fondasiyo yarashinzwe n'umugabo wanjye aba arigumuye nibwo yakomeje akoresha cano yitwa inzahuke bashyizeho ibiganiro kimwe abantu barakira bari bagiharaye bashyiraho ikindi barakireba bashyizeho ikindi abantu batice none ubu baracecetse icyo nibazaga iyo cano yabo iracyariho kubiriho iracyakora aha cyane kwa kundi wivumbura ku nkono kaburara ku nkono kaburara se ndebera hari ukuntu umuntu yivumbura ku nkono akahita aburara ndebere nimba iyo cano igikora ni ukuvuga reka nze nkurebere kuri vane turebe ngo ese uyu munsi bihagaze bite ko barwaniye cano akama mavestina na dorukasi bakarwanira cano ati paka nyitahanye intarabana atura amapasi wadi zayo kandi bihindure ndazana umutekinisiye ubizi umvaniremo pasi wadi ibyo bintu byo kumbwira ngo umugabo wanjye arayigusigiye ntibindeba tume cano yanjye reka nzi ndi reba neza utubwire uko bimeze yanitwaga inzahuke ni ukuvuga ukuntu byifashe ndakeka bishyiraho akantu kamwe mu kwezi noneho n'umuntu wamugiriye iyo nama niba byaragenze bite niba bataramubwiye yuko YouTube kuyikoresha cyane ikiganiro kiriho gihe kimazeho ukwezi niba umukameramani baranze kumuhemba niba byaragenze bite none si ibyo bintu hari amakuru mfite ko iyo cyane ishobora kuba itari monetizo aya masaha kugeza ubu ngubu kuba itari monetize ubwo ntiyaba ariyo mpamvu ituma ataba atari kuyikoresha cyane nk'uko byari bisanzwe mbere ubwo ayo makuru wayakuye he ayo makuru ndayafite hari ahantu iki wenda icyo nzi ni uko abantu bari bafite iraca no mu maboko ni abantu b'abahanga
ushobora kumwivumbura aho gutya akagukorera akantu kitwa punishment nimwe nakubwira kagucyaha kagukubita akanyafu ku kibuno nimwe nakubwira ngo bivumbura ku nkono kaburara amakuru mfite yuko ino cyano ishobora kubita kiri monetize hano hari ukuntu tubireba nkare nkamenya ngo cyano yari unaka iri monetize cyangwa ntabwire cyangwa ntiri monetize uburyo nabibonye ishyamba si ryero ntacyo mbi simvuga ngo niri monetize cyangwa uri monetize ari uko nabibonye ishyamba si ryero harimo akantu ku bantu babizi harimo nawe ari abantu benshi babizi nabo ku buryo ushobora kureba cyano yari unaka ukoresheje app runaka ukamenya niba iri monetize cyangwa se itari monetize ibyo bintu rero birakomeza birakururuka birakururuka abantu benshi ndetse bamwe muri bare y'abana b'inzahuke izo za mbere zitari izi zavuba nyine ziri kuyoborwa n'uwavuze ati izo nzahuke zawe n'ubundi zo zari zintunze twashinga n'izindi kandi nazo zikitwa inzahuke oya bashobora kutazita inzahuke bakazita fondasiyo runaka cyangwa se organizasiyo runaka rekumva festeri n'ubundi ariko zibazomotse ku nzahuke oya ntabwo zomotseho impamvu zitomotseho ni uko ntawe bakuye intarabana ngo bamuzane Kigali ntawe bakuye intarabana ngo bamuzane Kibagabaga uri kubyumva nanone ubwo nimvuga Kibagabaga abazi ubwenge hari icyo bari bwumve hari icyo babyumvise rega abantu bazi ubwenge hari icyo bari bwumve bari bwumve ngo ese kubera icyo avuze Kibagabaga na ntarabana hakongera hakazamo inzahuke cyangwa organization izo fondasiyo ziri no hari umuntu numvise se kwe nago sinjya mfa gusubiza ibintu by'ibicucu by'ibigoryigoryi cyumva ngo ntumbwire ko nawe ari umu youtuber iki youtuber cy'igicucu kivango na kigiriye ishyari ngi ubu nagiriye ishyari umutimbwe nge reka nkubwire niyo waba umeze gute sinshobora kugira ishya ko ngiye ntashya ringira ishya rise ndakugira ishya rise ngo umugisha wawe nkutware uzi ikibazo gihari se umuntu reba umuntu arakora ibintu by'ibifuti yakora ibintu by'ibifuti umuntu yamuhamagara ati ibyo bintu wakoze wansebeje ntago ari byo uri kubyumva urunu rugahita rugenda rukajya kuri kamera rukavuga ngo burango ni runaka wantangiye ngo niyo nakawa nangiye ngo nimero ngo niyo cyatumye wahamagara wakoze ibintu utagira nyine ugakora ibintu utagiragirana ikibazo n'umuntu niyo umuntu akuhamagara wati ibyo bintu ntago ari byo kuki witwaza undi muntu oke sinamuvuze bitanavaho ngaho bivuga ngo ni ibiki gusa yiyumvise ngo wamugiriye ishyari nashyari namugiriye kuri channel y'ibihumbi bine by'abasabu wamugiriye ariko nkukamena amabanga yose abantu bataza no kujya gusacinga bakareba umuntu ufite ibihumbi bine nanjye ndayifite ifite bine urakoze cyane ni ukuvuga abasabu ibihumbi bine uri kumva mbinjiza mu masaha 48 ni ukuvuga ngo mu biganiro bibiri ukora ku munsi birahagije ngo abo basabu ibihumbi oya ntabwo ari ibiganiro bibiri gusa hari na filime mba narakoze ese ubundi kuki abantu bumva yuko ngo content yanjye ari ibiganiro hano ni kwa kuri mpa mvuga ngo aha ni iwanyu ni wacu kuri CACANA TV tugomba kuwaganirira ntabwo ubundi ngiye passion yanjye ari ibiganiro si n'ubunyamakuru kandi abantu njya numva bavuga ngo kari akanyamakuru ninjajwe najya bamabwire ko njye ntabwo ndi umunyamakuru nuko njyewe ndi mu media influencer kugira ngo twiganirire njye nkureho n'urujijo njye ubundi njye ndi umukinnyi wa filime ndi umukomediye ntabwo murabizi sisi murize ntabwo mujya mubona motari sirize ntabwo mujya mubona views igira ariko inyamara urumva ngiye ngomba kuza nkandavurira kuri ubwo buntu bwanyu bw'amatiko hari abavuga ko bikora byose abo bavuga ko mbikora byose nuko batazi ngo ubunyamakuru ni iki njye ntabwo ndi umunyamakuru gusa narabyiza ariko si ibyo nisanzemo ukina filime nkina filime najya gusanga ntashobora ibintu byo kubungana kamera none ubwo mukanya muri comment ntihagira uwandika ngo ubusuri gukina filime uramusubiza iki njye navuze ko hano tuba twiganirira kandi kuganira n'amakuru ni ibintu bibiri bitandukanye ushobora kuza mu rugo tukiganirira kuko na hano ndi ni mu rugo sibyo ushobora kuza hano tukiganirira kubera ko naha ngaha ndi ni mu rugo rero uramutse uje hano tukiganirira ntabwo ibyo ngibyo biba bivuze ngo ngo njye ngo ndi umunyamakuru
ngende umukinnyi wa filime abantu munabyumve neza tazagira umuntu wongera kumbwira ngo uyu munyamakuru ngo uyu munyamakuru reka uwo muntu wabyandika aratazi gutandukanya amakuru no kuganira sibyo kuganira no urabizi nk'amakuru sibyo hari uburyo njyewe nshobora kugenda nkatara amakuru runaka nkajya hehe na hehe hakwaye nigena none inkuru narayiye inkuru ingera intera gahinda bitewe n'ukuntu abantu bankurikira mbakunda icyo gihe ukabuhita ubu munyamakuru oya ntabwo mba umunyamakuru ahubwo uraza kugira ngo tuyiganireho ahubwo ndababwira ati tuyiganireho kuyiganireho rero ntabwo ari iki ntabwo ari ubunyamwuga bw'umunyamakuru mba nakoze kuko ngiye nubwo nize ubunyamakuru ntabwo nigeze ngira gute ntabwo naje kwisanga nyine ndi umunyamwuga iyo nza ku munyamakuru w'umunyamwuga nibyo nari gukora gusa nyine ariko umwuga wanjye ni filime kubera ko ni nazo nagize gute nabayemo kenshi uri kubyumva abantu rero batandukanye kuba twakwiganirira none se ubu ngubu nagiye ubyubona tukajya no kuri live wenda yanuza ya YouTube tukiganira live ntese yazaba ari amakuru cyo giye muzamuri kuganira nyine gasi streaming live ni ukuvuga rero hari ibintu nyine biba bitandukanye niyo mpamvu rero ibyo mbivuze kubera ko nasubizaga icyo gicucu cyavuze ngo nakigiriye ishyari njye ntabwo namugirira ishyari uri kubyumva hari ubundi wowe ubwawe impamvu mvuze igicucu ntabwo ari ukumutuka rero n'abantu ntibanyumve nabi ngo naje gutukanira hano hari ukwitiranya ibintu buryo utazi gutandukanya icyatsi n'ururo ushobora kwitwa igicucu mu buryo bumwe cyangwa ubundi niba ushobora kwitekereza wowe ubwawe ngo umuntu aranyanga cyangwa yangiriye ishyari aho ngaho uba ufite ikibazo cyawe wifitiyemo kuko njyewe nzi ko nta muntu agirira ishyari nanjye nzi ko nta n'umuntu ungirira ishyari niyo nkoze ikintu cyo kiganiro gutya nkabwira abantu ibintu nyine bindi ku mutima abantu bakandika abantuka ngo nta ngo umutwe wanjye ni zero ngo biki n'ibiki byose ngo ndinjajwa ngo ngira ubutiku ngo nibasiye ngo umuryango runaka cyangwa runaka ntabwo biriya ntabwo yibari iki biriya ntabwo ari ishyari babamfitiye si nuko banyanga kubera ko ibintu mvuze hari uwo bikoze ku mutima n'umuntu mvuzeho hari uburyo amukundamo aba yumva ko nta kintu gito cyamuvugwaho uzarebe buriya nk'abafana bareyo n'abaperi iyo bahuye urwo ni urugero ngiye kuguha aperi niyo yatsindwa umufana wayo aba yumva yakomeza ikavugwa neza byanga bikunda aba yumva ikamubabaza ariko akayivuga neza ngo ariko sinzakuvaho cyane kandi yatsinzwe kandi no gutsindwa kwayo ukaba urebye neza wasanga habayemo n'uburangare bw'iyo kipe ariko nta mufana wayo wakwivugira ngo habayemo uburangare ahubwo aravuga ati ishati nkuri inyuma ati nyine baratwibye nta kundi bagatangira kuvuga ko reyo ari iyibibye cyangwa se reyo igatangira kuvuga ko apera ari iyibye rero ibyo ni amarangamutima y'abantu nta rurwango ruba ruhari kubera ko akenshi buriya ngewe nawe niba ufana reyo nka fana aperi buriya nta n'icyantu cyatuma duhura ngo twe kuganira ngo ni uko umwe yatsinze undi biriya rero niko bimeze umuntu hari igihe mvuga wenda navuga nko kuri mama pasiteri kandi njye ndi kuvuga ibintu nzi neza abantu bakumva yuko ngo ndi kumusebya ngo ndi kumuharabika ngo ndamwanga ndamuzi ugasanga ndamwanga mure nese ubuko mbere mwari muri kunshinja ruswa iyo ruswa yayimpaye noneho none se ndayimaze ndi gushaka indi ariko mwabantu mwe mwabaye mute mwagiye mureka tugahuza tukabakiriya kuri ibyo bintu zira komenti ntizijya zigutera ubwoba ntabwo banaterwa na komenti niyo mpamvu na komenti usanga inyinshi uzasanga bananyise igicucu banyita ide banyita ibiki byose usange nashyizeho agatima buriya bintu mba mbikunze sibyo mba mbikunze kuko mujye mwiyandikira ati ibyo mushaka nzajya mba agatima icyo ntakunze gukora ni ugusubiza komenti byo umwanya uba mukeya ariko nabwo nk'ufite nabikora ariko ibyo wamusubiza ubwo twese turabyumva namubwira ati murakoze aramutse yantutse yanditse komenti agutuka wamushimira namushimira gusa wenda igihari komenti urabona mfite umwanya wo kugenda nkatukana n'abafana cyane abakurikira ibintu tureba bigira cyangwa nkaba mfite umwanya wo gutukana n'abakunzi banjye ese ugira ngo umuntu aguha komenti mbi kuko akwanze hari n'igihe aba agira ngo ugire ibyo ukosora niyo mpamvu iriya komenti sekishoni
ntabwo ari ari ahantu ugomba kumvira amagambo mwiza meza kuko ari ntabwo ari mu ijuru hari nta nubwo ari mu kibuga wateranyirijemo abaturage uyobora nayo mpamvu kuko ikibuga wahurijemo wahurijemo abaturage uyobora niho abantu bazakuvuga neza nabwo bazakuvuga neza gutyo ariko nago zi mu mutima ngo bazaba bari gutekereza gute niyo mpamvu rero iri aha comment section mugera hata mwandikamo ibyo mushaka njye nta kibazo mba mfite kandi bura birabe ndabikunda cyane mutazagira ngo hari n'umuntu arakariye hari n'umuntu wango ngo hari umuntu wanyandikiye ngo igicoco gusa ngo njye mbona cyaragarukiye na PC gise ukumva ndamubwira tuzi kwitegereza ahita asubiza wowe naramusubije ngo tuzi kwitegereza pe koko na niho nagarukiye arangira ngo winye baraguzaho wanya na yimbwawe bita ngo atimura kose akikubwira uti mbona waragarukiye P6 ndamubwira ngo tuzi kwitegereza nukuri arangije yumvise nyina nange ntamututse ngo dukomeze duhangikane agira umujenye tamwira ngo winye haraguzaho wanya na yimbwawe ndamwihora nayo nayo nyihagatima ndikomereza rega buri ururimi rwoshye urundi ni oya utaza kuvugaho nta kintu aba yarire wavuga na kimwe oya ariko nacyo wenda reka tujye twigana buriya hari n'igihe nzagira ngiye kujya nkora live twiganirire n'iki abafana bacu abafana ariko nimugoroba waza gukora live we hari icyo bitwaye se waza kuyikora waza kubashyiraho aka live tuganire baba fite ibitekerezo byinshi buriya shaka gusanga yaba bakurasa numvise kudatinya abantu bakurasa muri bombe shanje umuze twahurera yivu sha muzanere bikwasi byose mushaka ubwo erega ntarungu umuntu ukujombye igikwasi wese abakwanga aka kantu kukiza ataki kujomba ari kuguhandura ivunja akantu vuze bagakata hano eh ngo niyo mpamvu comment section yagiye yo hariyo eh uwagutuka wese uzajya umushyira hagatima byose nagatima ko yakumuntu ashobora kugutuka bitewe nuko wavuze umuntu afana nabi wenda ukabana muvuza ukuri ariko akavate se byari ngombwa ko bijyaho kubera ko wenda we atinye ko ibintu byo bijya hagaragara bya bukuri bya ibinyoma akaba yumva ko nabandi bose babitinye kandi burya iyo wageze muri social media ukaba umustari abantu bagomba kugira gute babagomba akantu kozo niba unanitse ikariso bakabona mikizinga utagira ngo ntibazabivuga bizavugwa caca bizakuba bazayo waze n'umuntu ugukunda ariko bizavugwa hari abantu njya numva bababasi bakomente n'ubundi zikaza ari mbi akahita yisiba wawize imbaraga uzikura hehe njyewe uwanditse agututse wese njya ndeba muri comment zawe ukubita hagatima nkazisoma zose nkasanga wagiye ushyiraho hagatima hari n'abantu babazi ko hari abantu bazi ko CACANA TV atari yanjye ubwo wenda umuntu ngo ukubita hagatima aba ari bosi wanjye cyangwa nibyo ruko akavuga ati buri uyu muntu ati ubuse ni gute twatuka umuntu ari we nyirubwite akanadushimira tat ibi ntabwo bibiri mu biri no mu bintu bibabaza abantu benshi impamvu ni iyihe rero nuko kuva navuka sindagira umutima mubi na rimwe sibyo mba numva abantu bose ari inshuti zanjye mba numva ko ku ishuri twasererezanyaga cyane mba numva yuko nawe aba ari kunserereza ariko ari bya bindi by'ubushuti biri bushire sibyo niyo mpamvu hari ejo bundi hari umuntu wambwiye ngo CACANA niyo comment iriho ngo kuri cya kiganiro nakoze cyeje ubundi ndi kuvuga ku muntu wishe nyina hari umuntu wanditse ngo CACANA disi ngo afite agatwe k'inanasi dahiye ariko narabikunze disi we nawe wamushyiriho agatima buriya yabonye tuno dusatsi abona tumeze nka ya nanasi igize gute nka two ku nanasi okay reka twikomereze rero narindi kubabwira ku bintu bigendanye n'iki nicyo mama pasteur yapfuye nabo bantu ubuca niri he ni mu bigori nabibonye wala abantu bararebye rero basanga content cyangwa se imirimo bari bakurikiye bari bari kuyikiye kuri nyakwigendera pastor Theogene amaze kwitahira nako no gutabaruka kuko nta mukiranutse upfa amaze gutabaruka bararebye babona uriya mugore nta kindi kintu afite cyo kubwira abantu nta gikorwa wese urabyubona igikorwa afite ari iki yabwira abantu ku buryo abantu bahora bamukurikira nk'uko bakurikiranaga umugabo we
Erega umugabo buriya ngira ngo warabibonye ko akimara kugenda nyine hajemo akantu kandi urabyumva nawe byanga bikundi y'amashyiga ya ratatu akavamo rimwe abirasigaye asigara anyeganyega ariko imbaraga nyinshi twebwe twamenye ariko uzi ko buri uriya mugore twanamumenye umugabo we yatabarutse mbere nawe ajyaga abyitaho nese we niwamumenye nanjye namumenye numva bavuga ngo umugabo we yatabarutse gusa ariko byumvikane ko nimwe nakubwira n'ubundi nta nkoko kazi bike saki hari ariko ngo si yaba ariyo mpamvu ariko ngo akabashinjwa gasuzuguro kakabije ayo namakuru nikururiye nyakuye ahantu hamwe muri famiye ye byo kuba yabasuzugura ubu ntaho bihuriye kabari nacyo byapfuye nabari abantu bikabari nabyo byatumye keza avuga ati bizi nabivamo yanze ko bamunya ku mutwe kandi bura naka suzuguro ku mugore burakara ryana cyane kuruta ku mugabo hari ikiganiro rerutse gukora ndagikurikira cyahantu nimba ari muri bene wabo yanze kujya gutabara ngo ni mubake by'agasuzuguro nta bantu bihurira byihorere erega ubu noneho hari amakuru agiye no guturuka usibye kuba ari abantu hano umuntu kibyitayeho ibyabo bisa n'ibyarangiye ibyabo byavuye kuri sigise ariko hari igisasu kigiye guturika yo muri zira nzahuke zivuga ko inzara izishe kandi amafaranga yakirwa uri kubyumva ariko mbere babanje kubivuga ndi mu bantu ba mbere babyamaganiye kure ntateko nimugasebya abantu ko abadiaspora bavuga ko bohereza amafaranga menshi ubwo ntago mwamurinda shima ariko ayo makuru yo ndayafite rwose niba harimo wenda agashya ari kuko haje izindi organization nshyashya ifite icyicaro kibagabaga sinzi uri kumva baramwibye nzahukeze oya nazo bamwibye bajye bifatira abandi bana noneho n'igitangaje abo bana bandi bafite icyicaro kibagabaga bo baraniga bo noneho bajyanwe bo bajyanwe ku ishuri nubwo hari abantu baza bakabasebya ngo ntibagira ngo ni ibintu oya reka ibyo reka mbiretse ubwo byo nzabikoreye cyabyo kiganira cyabo babasebya se cyabo babasebya kumva hari ikintu numvise kivuga kicucu numvise gisebya umuntu ngo bari abana ngo kuvuga ngo barabafasha ngo ubwo ngo nuko ngo abafata ngo akagira ngo akaba ngo akabajyana ngo oya ibyo reka mbireke byaza gutuma icyo niyemeje cyo kutababwira uwo muntu wahari we mukimenya kuko ibyo mbivuze mwahita mubimenya none ko kandi sinshaka bihita bigira gute sinshaka umumenshoninga amazina ni ukuvuga rero uko byumva biriya bintu byaje kugenda biza bifata indi ntera kugeza ubwo baragiye nyine mama pasiteri bagura kamera bagura n'amamashine barangije barapostinga muri screen y'ayo mamashine beditingiraho bandikaho ngo inzahuke TV uri kubyumva baragenda barapana bakora studio mu nzu uri kumva studio ariko ikaba iri ntarabana uri kubyumva intarabana niho studio iri baragenda ibintu rwose bijya ku murongo ariko niba barabuze ibindi biryo bagaburira abantu bo muri Nyabugogo ngo bongere babyifotorezeho simbizi ubu cyaba ari ikibazo cy'amafaranga amafaranga se ko numva ngo uriya mugore ngo afite imishinga ahubwo ntiyaba ari kuyashora mu mishinga akavuga ati ubundi bibyana ndi gufasha n'ibiki n'ibiki ahubwo se ubwo iyo studio bazayiteza icyamunara amaherezo ahubwo izakora iki turajya kuguramo ibikoresho byawe ntabyo nzagura none ko nca ku isoko ndahazi izaba igiye kuzanyiterera umwaku ni ukuvuga rero reka wenda tuyikomereze uri kubyumva reka twikomereze abantu impamvu mpamvuze gutyo mba ntujemo gake nubwo ngo abantu babona akanya ko gutekereza ibitutsi banuka mba ndi kubashyiramo ka poze kugira ngo babatekereze ibitutsi babishyire muri komenti oya niba shaba babigumane cyangwa babishyire ibyo byose ni uburenganzira bw'umuntu
horeho nyari ibintu njya ndeba ngumva nabwo nzanarenga cyangwa nkure nk'iyo umuntu abwiye ngo ariko ngo ngo wanga ngo muri muryango ngo wanga ngo ariko ngo ejo bundi ngo imana ngo izagukubitanga ikinyafu are abantu baransetsa n'ukuri ubu kubera iki umuntu bumva ko umuntu azabaho kubw'abantu kubera abantu noneho ukuntu abantu ari ibicucu hari abantu banditse ngo kuba ngo uri amukecuru nyirabuko wa mama pasteli ngo yarapfuye ngo ni igihano ngo cyuko ngo yavuze yuko ngo batamwakiriye neza cyangwa bamubujije gushyingura umwana we Theogene ngo ubwo kuba apfuye ngo ni igihano cy'Imana ubundi kukimwitiranya Imana Imana wamuvuga ubundi mwamuyizi hari n'abantu ngiye ndeba n'ukuri mwumva ubwenge bwabo ukuntu bunakora sinzi uko ariko ariko ubwo ni ubusesenguzi bwabo ntiwabatanga ntabwo ari ubusesenguzi nabo bafite uko babitekereza ni ubucucu kubera ko umunsi wawe uzapfiraho Imana yakugeneye hatabayeho indi mpamvu runaka urware sida we kuyirwara urware kanseri we kuyirwara umunsi Imana yagushyiriyeho wo gupfa nta muntu uzawukuraho nta n'uzongeraho undi munsi iyo mpamvu runaka rero abantu reka nguhe urugero ubwo ndi byo ya mpamvu runaka ngo reka nguhe urugero ngo tanga urugero ndaguhe urugero rw'umuntu witwa DJ Dizo DJ Dizo ni umuntu abantu benshi bamenye yabaga hanze arwara kanseri abaganga mu mwaka washize bamuhaye amezi atatu yo kuba atakiri ku isi ariko kubera ko Imana yavuze ngo umunsi wawe wo gupfa nturagera sahe yaracyariho wagorwa n'ubuzima ariko ntiwapfa itariki Imana yagize gute igihe kitaragera kitaragera niyo mpamvu rero ngomba gukurira abantu mugabanye kuntega iminsi ngwe ngo cacana ngo araje abone ngo yihaye ngo uramuryango ngo ntawe uvuga ngo agire amahoro nese uramuryango utera umwaku n'umushingwe n'umu umuki harya hajya ubwoko butera umwaku bisekuruza bitera umwaku harya byitwa ngo iki nibihe wowe urashaka kuvuga ibyo bisekuru bya kera oya bitera imyaku hari ngo bize bitera imyaku ko ari byinjira ngirago nabitinyuka nago nabivuga ubwo harimo n'ibyo wanyuse oya nta ariko byanga bikunda cyumbwira no kujya ngusuza mu gitondo oya ntago ntera umwaka ariko bura icyo ugomba kumenya cyo kuri gukwepera wishyira icyo ugomba kumenya cyo ibyo bintu by'ibisekuru birakora bro uhaye umuntu numvise ngo iyo ugize gute ngo hari umubwejuza ngo ababwejuza mbwa nababwejuza mbwa ngo ababwejuza mbwa ngo umugore waho ngo iyo ugiye kumurongora ngo ubwo ngo kuzana inzoka kamurigata mu gitsina igakuramo iyo myaka mbere yuko ukora ibyo bintu mbere yuko ugira ikintu mbere yuko uza nawe imibonano ukora nawe imibonano iyo utabikoze ujyaho ugapfa undi ugiye hagapfa mpaka inzoka ibanje karigatamo singiye kukubeshya rero ubwo ahantu iyo nzoka yarigase nahagendera kure ngo ahe naho babanza bagakubita imbwa itabwejura ntubikore ukabutegereje ngo ari naho ushyingirwa n'umusore ariko bakamanza bakakubwira ati twebwe imigenzo yacu mu bisekuruza byacu mbere hari icyatsi kiba mu kabane ngo niba cyitwa rukangaga ngo urabanza uruzirike mwino rya kabiri ku gikumwe nurangiza ugire gute numara kuzirika ku ino rya kabiri ry'igikumwe ngo ubone kugira gute gutera akabariro ubwo bwa mbere ubugomba kukazirikaho noneho bwa nyuma ukajya ukora nk'ibisanzwe ubwo ni ukuvuga iyo wibeshye rero ukabikora mbere utakaziritseho kandi ako katsi k'urukangaga kazanwa na nyogosenge iyo utamufite ibyo bintu babikwiye konzi ko nta shuri babyigishamo ubuse we kurya wabyigishijwe nande wagiye kwiga utazi kurya ariko bira ni ibintu kumenya guhumbya gutya ngo udatukurwa ninde wabikwigishije ari ibintu umuntu avuka bimurimo none sibyo si ibisekuruza hari ubwo nabo babyiga ibintu uvuze abantu barabyumvise ibyo ducaca n'ibiki byose ubwo nibatabyumva niyo mpamvu nkubwira umusore ugenda sambana hageze hoza sambana biriya bintu byo kugura indaya
niyo mpamva kenshi na kenshi usanga abantu bantu barabaye indaya z'abahungu birwa basambana no babonye bose niyo mpamva rimwe na rimwe ushobora kusanga agize imyaku imwe ya mbere kubera iki ntabwo azi bisekuruza agiye gusambanamo bya bintu ziko bikomeye intama rero nagira mwabasore mwe rero nawe wa mugabo wubatse urugo ukunda guca umugore wawe inyuma inama nakugira kumara n'umugore wawe gusa bigutwaye iki nuramuka umva uja kwisadira ku ruhande ngo wumve uko hanze bimera shaka umuntu uzi wipfa kuyora ibyo ubonye uzi neza gutoro ku rugo uve mu ntaruze kurara ikigali ngo uryamane n'ubonye wese sibyo uvi kigano uje kugishushu ku maroji yaho ngugiye kukwihakabyizi ku hanze ngo wumve ibyo bintu ntako biba ibyo wa musore we reka kugura ubu reka uburaya jya gusenga ukundane n'umuntu umwe mukundane kandi buryo ni nabyo bintu bya mbere bitangana n'amahoro mukundane n'uwo muntu umwe uko mugenda mumenyana uzahugiye umenya n'ibisekuruza bye menya ati nabanyesha ba cyangwa nababwejuza mbwa nusanga ino mubwejuza mbwa bizaba ari byiza ntabwo bivuze ngo muhakato ahubwo uzamuha uzabanza ubwejuze iyo mbwa kugira ngo udahura niyo myangara ariko caca nshaka ibyo bintu by'ababwejuza mbwa nimba ariko babivuga sinzi tuzabigaruke hwanga reka tuzabigaruke reka n'ikigano tugita tugisoza uyu mwanya mubwejuza mbwa ni jambo rikomeye cyane umubwejuza mbwa arakomeye cyane cyangwa umushingwe njya mbyumvaho reka tuzabigarukeho urakoze ntaravuga abanyahuza ahuko se abo nabo babahoze abanyahuza ahuko reka dusoze murakoze cyane kudukurikira ibiganiro byacu nagaruka nagira ngo mbibutse yuko mutari series iracyakomeje ku bantu bayikunda tuzakomeza tuyibahe ubu nuko tuba duvaje umwanya ngo twiganire ku kantu gatoya tumenye ngo wagwane murakoze cyane CACANATV